dutangira mu kizima batwereka umugore uri kurubangana umugore amujyana ahantu tutazi. Umugabo ageze imbere akuramo imyenda arangije atangira gufata ku ngufu umugore. Umugore agerageje kumwiyaka, umugabo ahita amukubita igipfunsi arahwera. Ku yindi sene batwereka umukobwa bita Kera abyuka arangije atangira gukora imirimo ya mu gitondo nk'uko bisanzwe. Dean nawe wari muva mu kazi yasinjira mu modoka ye arangije yohereza Kera mesaje. Kera akibona arishima ahita atangira kwitegura. Nyuma y'akanya batwereka Dean agera kwa Kerere. Kere nawe rumaze kwitegura ahita asohoka arangije anjira mu modoka duhita tumenya ko ari abasheri n'abashuje. Dean yahise ajya inyuma mu modoka ahindura imyenda arangije atatse icyuma baragenda. Barangije bagenda baganira inzira yose paka no kuri shop. Kere yahise asohoka mu modoka agura ibyo kurya barangije bakomeza inzira yabo. Nyuma y'akanya Dean aza kugera mu mayira abiri bimucanze afata iburyo gusa bageze imbere atangira kubona ko yayobye. Dean yaje guhagarara kuri sitasiyo agira ngo anyweshe. Kere yari wakubwiye ahita ajya mu bwiherero. Agarutse Dean agiyeyo Kere yahita asanganirwa n'umugabo warimo amutera ikibiriti. Kere yabwiye umugabo ko nta kibiriti agenda n'umugabo ahita atangira kumutuka. Kere n'ubwoba bwinshi ahita azamura ikirahure cy'imodoka kugeza Dean agarutse. Dean yahise ahagera arangije ateza ikigabo kibiriti gicana itabi ryacyo. Dean arangije ati imodoka yabo barigendera gusa ikigabo gisigara inyuma kibareba urujisho. Nyuma batwereka Dean na Kere bagera kuri hoteli yabo barangije baryama ijoro ryose. Mu gitondo babyuka bitegura kujya gutemberera mu misozi. Bidatinze bahise bata imodoka yabo bagenda baganira inzira yose. Gusa bari mu muhanda babona imodoka y'umuntu yakwamiyeho. Dean aparitse ngo amufashe Kere ahita abona ko ari cya kigabo cyo kuri sitasiyo. Kere n'igihunga cyinshi yahise abuza Dean arangije amusaba ko yakwatsa imodoka bakagenda. Dean abonye ubwoba buri mu maso ya Sheri we nawe ahita yatsa imodoka baragenda. Nyuma y'akanya Dean yabajije Sheri impamvu yabonye ikigabo ubwoba bugahita bumwica. Kere arangije amubwira ko cyamuteye ubwoba igihe ari mu bwiherero bwo kuri sitasiyo. Dean n'umujinya mwinshi yahise amubaza impamvu atabimubwiye urya munsi. Kere arangije amubwira ko atashakaga ibibazo arangije aramuturisha amubwira ko byarangiye. Nyuma y'akanya urugendo rwabo rwaje kugera ku musozo maze binjira mu ishyamba bagenda bifata amafoto bajyana hejuru y'umusozi kumva akayaga. Kwihuse Kapa yaje kugaruka mu modoka yishimye. Barangije batangira kwitegura gusubira kuri hoteli yabo. Gusa nyuma y'akanya barimo bagenda Dean atangira kumva impumuro idasanzwe mu modoka. Dean yahise asohoka afungura imodoka asanga radiyateri yayo yashyushye agerageje no kuyishyiramo antifurize ihita imeneka hasi. Yitegereje asanga radiyateri yiwe yaratobotse. Dean yahise yinjira munsi y'imodoka ngo arebe icyo yakora maze bya birara bihita biza bihagaze biparika inyuma ye biza nk'ibije kumufasha. Gusa nyuma bitangira kwerekana amasura yabyo. Dean yahise ababwira ko n'abafasha bw'abakeneye birangije bihita bitangira kumucyurira maze cya kindi cyatatse Kere kuri sitasiyo gitangira kumutuka amazina bituma Dean ahindukira gikubita ingumi nziza y'izuru bihita bishoza intambara. Ikiraha kimwe cyose cyinjira mu modoka gisohora Kere maze nyamuni asigara afashe Dean. Bose babyo abonye Kere ahita agenda yigamba ibyo agiye kumukorera. Dean n'umujinya mwinshi yahise yiha akanyamuni arangira agenda akiza Kere. Badatinze bahita batsa imodoka barahunga gusa ibiraha byanga kuva ku izima bihita bitangira kubomeka. Nyuma y'akanya bari mu masiganwa imodoka ya Dean yahise itangira gushyuha maze ibiraha bibonye bihita bimuprofita biramusunika imodoka ya Dean ibibarangura. Ku bw'amahirwe bararokoka. Nyuma batwekerera bibavanamo bikabashyira muri buti y'imodoka yabyo. Dean yari yaguye igihumura akangutse asanga Sheri ari kurira ahita atangira kumuturisha. Dean yahise abona agakapu k'ibyuma arangije asaba Kere gushakamo icyuma gityaye. Kere amaze kukibona batangiye kwihambura ibiraha bihita biza basohora mu modoka. Ako kanya ibiraha byahise bibahambira birangije bitangira gukorakora Kere. Dean abibonye ahita atangira kubituka bisesereza kugira ngo bireke Sheri we. Umujinya ubyishe bihita bimuzaho gusa ntibyamenya ko bifashije Kere gucika. Ibiraha byahise bitangira gutocaringa Dean mu buryo bwose bushoboka. Gusa nyuma biza kuvumbura ko Kerere yabicitse maze ibiraha bihita bisohoka bitangira gushakisha Kerere. Nyuma biza kumusanga mu modoka byamunaniye kwitwara. Ibiraha byahise musaba gusohoka Kerere yabyanze bihita bizana Dean. Barangije bamubwira ko bagiye kumubara ya gatatu n'abatarasohoka mu modoka ko barakata umutwe we. Kerere n'ubwoba bwinshi yahise asohoka mu modoka barangije barongera barabahambira. Nyuma y'akanya nyamuni akuramo imyenda atangira kwicundira kuri Kerere. Dean arimo amureba n'umujinya mwinshi abasha kwihambura ahita amukubita icyuma arahwera. Kwihuse Dean na Kerere batangiye gucika bashakisha imodoka. Kimwe mu biraha kibabonye gihita gitangira kubasagura kubwo amahirwe binjira mu modoka yaka bahita bakandagira umuriro. Dean yagiye aserebura inzira yose kuko bari bamaze gucika ibirara. Gusa arebye kuri Sheri babona nta kintu arimo avuga. Yitegereje ku nda abona amaraso menshi ahita amenya ko Sheri we yarashwe. Dean yahise aparika arangije asohora Sheri gusa bakigira hanze ashiramo umwuka. Dean n'uburakari bwinshi utari ugifite icyo agomba ahita yiyemeza kujya kubahombya. Umusore yahise abatera nkarambo mu bisheke arangije ahera ku cyari cyicaye mu modoka. Agisoje ahita ajya kuri cya nyamuni cyamurongoreye umugore agikata ukuguru arangije ahita akicisha igiti. Finari umusore yaje kujya kuri nyirabayazana ibibazo byose barangije bahita batangira kuvundagurana. Gusa nyuma y'akanya habuze ukubita undi. Dean abona icyuma cy'ingorofani ahita agifata akimukubita mu mutwe. Dean yahise amujya hejuru arangije atangira kumupompagura ibipfunsi. Nyuma y'akanya amaze gukuramo isheke ahita amuhambira aramumanika arangije amusiga aho ngaho hari indembe ngo azicwe n'iminsi. Kandi aha ngaha rero filime y'umusore yamaze iminsi irindwi afunganywe n'ingoni ishonje kandi ari kumwe n'umugore we urwaye anatwite. Naho ku wa gatanu saa yine za mu gitondo bye.